escolhe. Tem um cegão, é. Sawa. Agora o ali já vai querer mandar ele aí. Aqui da Sovanya Vitali na Itaguji. Uma de sangue. Lá me vai dizer o que vai acontecer. Lá me conta o que vai dizer o que vai acontecer. Aqui o nome é Nana. Ah, please. Nina, Nina Bibaho. O na tem o lixo de pango já não é. Nina, a rua tem na rua de baixo vira chovo. Na rua não. Vira chovo caninho. Ali já há. Nina deu para ele vira chovo. Ali com o que há lá. Agora sei. O candinge o buga anje. O gusseba sengo chava tirinze o kubandinda nega kumuhanda. Ibaze umwana w'urubyiruko ariko muhanda ari guteganya ashaka amafaranga. Nose mura Pablo please. Jewe namaza manego pamanyo yihere. Nyine bibaho. Ubyumva neza. Na ubutara yamaze no sramo nayo yishye. Nose kwiteza abantu kurenze uko kujya gutega ku muhanda nuko. 2500 yari yayampaye. Andongora iturarangije araniga arayanyambura namenye andi yahanga. Anzanira n'inyundo arayifite haramo. Nimuyiburamo mumenye ko mbeshye. Urumva ajya kumubitira ndavuga ati fata amafaranga yawe. Urumva icyifuzo cyawe ni iki? Eh? Ubu icyifuzo cyawe ni iki? Icyifuzo cyanjye nuko yameza amafaranga yanjye nkagera. Kuri nanjye mbanaje guhahira abana banjye urumva. Ntabwo mbanaje ngendije ariko nishimye. Reka nongere mbahe ikaze mwebwe turi gukomeza kubana muri ibi biganiro bya Musana TV. Turi kubagezaho ku busesenguzi turi kubakorera bwa buri munsi umunsi ku munsi. Reka mbabwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe cyane cyane wowe uri kuduha umwanya muri ibi biganiro ugakomeza kubana natwe kugeza ikiganiro gitangiye kugeza igihe kirangirira cyangwa mu hagati bitewe n'ukuntu warebye ariko nana kwisabira nimba urebye ikiganiro kuri Musana TV jya wihangana unatange na commentaire kuko commentaire zaba ari z'agaciro tuba tugira ngo tuzaganire ku bindi bitekerezo ma mugenda muduha reka mbabwire ko nge ndi Emmy Atoman insangano cyangwa insanganyamatsiko y'uyu munsi tugiye kuganira ku nkumi no ku basore ese niki kiri gutuma abantu bishora cyane mu buraya mu busambanye ubwomanzi no butindanye reka ngo hikaze wowe mani bimeze bite ya urakoze usatsigaye mbona ahanini ibi bintu ngenda bifata indi ntera ngenda bifata indi ntera urumva ngo za Kicukiro abatinganyi bafite utubari twabo ngo twihariye bafite ngo ubusambanyi bakora ngo butandukanye n'iki ubwo dusanzwe tuzi ubwo nanjye sinzi icyo nakora reka tumanze tuganire ubundi kintu cya mbere burya gishobora kuba cyatuma umwana mu rugo aba ikirumbo ntabashe kuba yaba umwana muzima akenshi bituruka ku burere umubyeyi yahaye umwana we iki kintu cya mbere muri sosiyete nyarwanda twese turakiziranyaho kandi tugomba kugifata nk'aho ari ukuri nk'uko twatangiye aka video ka mbere mwumvishe ko ubusinzi bura muhungu mwabonye uburayo ura mukobwa yavuze ngo nyina shize amanego ngo meze ngo nimba ari nk'inyo y'iki kuko ngo nge ntango naseba gute se ngo kandi nge ubwanje ngo guseba se ngo cyaba kirenze ngo kuba ndinda ntega ku muhanda ibaze umwana w'urubyiruko ari ku muhanda ari guteganya ashaka amafaranga yari yakiriye buriya muri we aba yari yakiriye kuko urusebo ruba rwaramaze kuvaho ariko reka dukome urusyo tunakome ninga se ubundi twibaze ngo ubundi umwana nanirana byagenze gute ubundi kunanirana k'umwana bituruka he ubundi iyo umwana agiye kunanirana biterwa n'uburere ababyeyi baba baramuhaye kuko ndatekereza yuko wowe mubyeyi dukurikiye kuri iki kiganiro nta kuntu nimba uri umugabo cyangwa ukaba uri umugore nta kuntu mu rugo rwanyu hazirwamo intonganya umunsi ku munsi umunsi ku munsi ijoro n'amanywa muhora mushwana umwana bumviriza cyangwa no kubareba mu rwanira muri saru umwana ari kubareba uwo mwana ngazagira uburere ntabwo yabwire yahabona noneho ubundi icyiza barakiba kigombye kuba ku babyeyi ni iki ngiki burya izuba ntirikajye rirenga wowe mubyeyi cyawe mugabo cyangwa we mugore ikibazo mufitanye kitaragira gute kitarabasha gukemuka kuko nimba umwe ari ku kazi n'undi akaba ari ku kazi
za ntunganya zanyu mukaza kuzizana mu muryango. Nindi shusho mwereka abana murere. Nibwo burere muri guhaba abana. Ariko nanone uru rubyiruko rufite ikintu bituburaya wagira ngo bure international. International biriya binari. Kuko uramutse urebye imisambanire urubyiruko ruraha hanze iteye ubwoba. Reka tumanze tuvuge ku ngingo ya mbere y'ubusambanyi. Aba bana bafite amaposteri menshi bazi mu gusambana ababyeyi babo batazi. Bwose batana ko. Ako bivugwa ko bafite n'izindi mvugo basigaye babyita. Bari byo bitago kurya amatrisamu, bagashoti, aka blowjob. Amatrisamu se none buretse. Amatrisamu se mu mirongoranire abameze gute? Trisamu kuri nabyumvishe ejo bundi. Umusore yarambwiye ati mucubura kuzana umwana ngiye tukamusangira. Bivuze ukazana umwana muri ghetto nka murongora nawe ukamurongora. Turi nka batatu. Batatu. Akabara gatrisamu. Mwababyeyi mwimbore uburetse gatuganire kuri ako kamba. Aba babyeyi badukurikiye na bumve. Nimba koko umwana wawe w'imyaka 18. Nigeze kwivuga muri episode ya mbere ya manje. Umwana umwohereje ku ishuri. Umwana ntagakubwiye ko ari kwiga muri interna, akubwiye yuko kari kwiga ari extern. Umwana ari kwiga ta. Ntukurikiranye uburere bw'umwana ngo umanze urebe ngo ese niki kiri gutuma uno mwana atari kuba mu kigo ahubwo akiga ari gutaha. Ntunarebye n'abo bantu se kuko nimba wenda tuvuge ngo bino bakobwa bivugisha ngo mu kigo ngo baduhanga indyo ziba zimeze gutya na gutya na gutya na gutya ngo kandi ngiye ngo mama ngo urabizi ndwaye igifu. Ntunakurikirane ngo urebe se koko uno mwana nimba koko agiye sibyo agiye kwiga cyangwa agiye kujya hehe agiye kujya kuba hanze y'ikigo akubeshye ngo ari kubana n'abandi bakobwa barenga batatu kandi umwana yifitiye umujama baturanye cyangwa yifitiye undi musore bari kubana mu nzu arataha akarongorwa mu gitondo akajya ku ishuri yarongowe. Ese uburere cyangwa ni gute ubundi uzavuga ngo umwana wawe nimba atahanye ndavuye ku ishuri ku mwana nta burere yahawe ngo yarananiranye buretse barananiranye gute kandi ababyeyi bari kubigeramo uruhare kuko turi ubu topic ya mbere turiho ni ubusambanyi n'uruhare rw'ababyeyi mu burerezi bw'abana babo. Ubundi njye mba numva yuko umubyeyi akagombye kugira gute gukurikirana umwana akamenya ubuzima babayemo ku ishuri ahantu ari kwiga akanajya namenya uburere bw'umwana n'ukuntu n'imyigire y'umwana n'ukuntu biri kujyana. Uko yitwara mu kigo yagakwiye kubimenya ariko ababyeyi benshi ni tereriye. Tereriye. Warangiza umwana yatwara inda? Ati yatwaye inda yiga. Ese buriya busambanyi no mu kigo bwabo bigabibamo? No mu kigo bibamo? Ntabwo ari hanze biri. Twavuze ngo turakoma urusyo dukomeye n'ingasire. Ubundi we direkiteri w'ikigo nimba umwana aje mu kigo ukumva ngo ari kuba externe ari umwana w'umukobwa wowe ubwawe ntubashe kuba wamukurikirana nka direkiteri w'ikigo asundi wamukurikirana gute kumva ba direkiteri ari bo basambanya bari abanyeshuri none se ntiwabyiyumviye agira gutya akanyura hanze akamufata akarya kamwe yagira piriya akamubwira ati nzakwimura nzakwimura nza izo nza rero mugihe undi mwana wicaye waraye yiga amanywa nijoro agize iki amugize uwa mbere wa undi yirirwa muri zanza nzakurora arimbutse wowe ase ubundi tunabaze manze niyo nibarize n'ababyeyi cyangwa mwebwe rubyiruko mwurikiye kuri Musana TV ngira ikintu mbibariza ubundi iyo ugiye mu buriri ukaryamana n'abasore barenga batatu harya ngo ni trisam byita trisam biriya trisam ukaryamana n'abasore batatu mu buriri bumwe umwe avaho undajyaho avaho undajyaho avaho undajyaho wa mukobwa we uba wumva ufite gahunda yo kuzuba ku rugo uba wumva se tubare bagutinda muri iyo trisamu yawe urimo ngize ukuri uba wumva koko nibagutera inda ubundi wazamenya se w'umwana
cyangwa niyo wamenya se w'umwana uwo mwana wazamuha uburere mu ntanga z'abagabo barenga bangaye bakwinjiyemo nako zakwinjiyemo ariko se mundi tugiye no kwishyira ku bana cyane na hano hanze ngo ababyeyi ngo hari akantu kateye sinzi ukuntu ngo bakita bakita vibrate jobu narakabonye di Nyamirambo umukobwa agiye kukagura akajya avuga ngo gasigasiga ngo kazi kunoza amabanga y'urugo koko hey uri kuvuga zamboro z'imiriro eh kamwe bacomeka ku mashanyarazi wagatirika kuri clitoris kugambure ngiwe kajya kamukurira idashaka byose hasi undi wa mubyeyi reka tube tukira aho ngaho tumanze tunaganira gato wa mungana nimba uri umubyeyi ufite igitsina kimiriro kikurongora ubundi wavuga gute ko umugabo wawe yakugeza cyangwa ibyishimo uri gushaka umugabo wawe yabigwa ariko ngo kari akantu karaguzwe cyane buriya ngo katangiye gucuruzwa muri covid ngo muri covid ngira vibrator ngo yaraguzwe cyane ngo ku buryo abakobwa benshi cyane tubaze nka 97% n'abagore kari akantu babaga bagafite kuko njye hari umucuruzi nzi yaradufite ari 10 namugeze akanyereka ati dore dore boro nazanye Kigali rogiye gusubira aho nsanga yari akantu akamwe asigaranye noti ijana ngo utuntu cumere maze kunguka miliyoni ubwo yaranguye utungana gute mu nyuma yaho nyuma yaho yararanguye nyuma murana bari mu modoka akajya ambwira ati ngo mwanze gukina imikino ngo none twebwe twarakize barakize nje ndibaza none nk'umugore ufite iriya mashini murongora mu rugo afite umwana w'umukobwa aba yumva ko umwana w'umukobwa we bizagenda gute wenda da namwe bagaba tubagarukeho kuki ujya gusambana hanze ugiye kurongora inda yo hanze cyangwa ihabara ryawe ryo hanze bigasaba kunywa amaviagara cyangwa ngo ya miti yongera ubunyabugabo kugira ngo ubashe kuba washimisha ihabara yawe cyangwa iyo ndaya ugiye kurongora ariko wagera mu rugo iwawe ntubashe kuba wanywa ya miti tukana rukumvaho neza ndimo ndabyumviriga neza nimba koko wagiye gusura ihabara ryawe cyangwa iyo ndaya yawe ukanywa izo viagara kugira ngo uyemeze kuki uwo mugore wawutunze mu rugo utamunywereza viagara kugira ngo umwemeze atazakenera izo mashini zituma abasha kuba yakwirongoza cyangwa ngo akenere kuba yagera gute yaguca inyuma kuba yaguca inyuma akenshi igihe yaje gusanga urumva n'umugabo nk'urugero tuvuge ushobora kuba yaramenyeye nk'iramikino yabo irimo iradukuba uriya amatirisamu no kwikinisha urumva kavuga ati ntabwo najya kwiryana icyana cyanjye tukira aho ngaho nanone tukira aho ngaho ngo hari akandi kantu kateye ngo abagabo b'ikigiye ngo be muri no minsi ngo bakunda abagore babasise ngo ziranda bro job bisobanuye kugira gute nyine ni bimwe ni nk'uko mu kinyarwanda byita gusakinga umuntu bro job ni ukuvuga ngo namwe mudukurikiye kuri Musana TV mutazi icyo bita bro job ni ukuvuga ngo ni kwa kundi umugabo yiyambura umugore akamupfukama mu maguru akonka igitsina cye ariko kari akantu niko kuko waboretse gatoya ubu busambanyi bumaze gufata indi ntera ndende irenze n'urundi rugero ati gute ntabwo wajya kubwira mama w'umwana umugore mubyaranye abana 4 umwana afite imyaka 20 ngo mpfukama mu maguru unyonyere kino gitsina ahubwo uburaya bwamaze kugira indi ntera wagira ngo mu Rwanda twimitse uburaya ntitwimike umuco uretse gato ako kantu bakumve neza ntihagire umuntu wenda uza kwivugisha ngo yemewe kuri Musana TV ngo yavuze ibi n'ibi oya ntawe ntenze urutoki ntawe nteye urutoki nta n'uwo nteye ibuye ariko aka kantu se ni akahe aba bana bato dufite guhera ku myaka 15 kuzamara kugeza ku myaka 20-21 aba bana bazi ikintu bita ubusambanyi uburaya bufite akandi gaciro karenze ubuzima bwacu cyangwa karenze twe bakuru
aba papa dufite abana nako aba bakobwa bacu nje ndibaza ni gute umugabo w'imyaka 47 50 50 ningahe ufite umwuzukuru uri no afite no kujya n'umwuzukuruza we yifata agafata umwana w'imyaka 18 19 20 akamushyira mu maguru ye kukano uri kukumva agakuramo igitsina cye akakimutamika mu kanwa akamubwira ngo ngaho nsise none se reka mwibarizeho gatoya yego biriya bakubwira ngo bita gukina trisam aho ngaho niho iyo mvugo bita brojob niyo yagize ikintu iyo wakomo brojob yavuye gukina matrisam ibakinaga trisam urumva inkumi tuvuga ati ipfukamye mu maguru y'umwe muri twe turi nka batatu mu cyumba yego umwe arimo aragira iki arimo ariga tubwambure bwe n'undi nyuma afite ibyo ari kugira iki ari gukora yego urumva ko wa mukobwa afite iby'imbere arimo bivuze ngo mu busambanyi bwa kuntu babuteje imbere umukobwa ariko nk'igitsina n'inyuma ari cy'umugabo noneho n'inyuma nimba baryamye umugabo nawe ari konka igitsina cyiki cy'umugore buri umwe yahaye akabona undi akabona kewe umwe ari mukabona kundi undi ari mukabona kundi mu nyumvire no kuri kw'Imana ariko nanone ntabwo wabwira umugore wawe ngo mubwire ngo ibintu tubikore niyo mpamvu bano bagabo benshi bajya mu bana batoya kugira bakore ibyo bikorwa by'uruterasoni bimeze gutyo ariko none tugaruke kuri itegeko nimba iri tegeko rigiye gutorwa mu igazeti y'u Rwanda bivuga yuko umwana w'umwaka 18 yaba yemerewe gushaka umugabo ibi bisaza bifite amafaranga muri iki gihugu ntago ari byo bishobora kuba byaratanze amafaranga kugera iri tegeko ritorwe ahubwo byibonera umudendezo n'amahoro cyangwa ibi bikecuru nanone ibi bikecuru nabyo bijya mu twana dutoya byo ntago nabyo byaba bifite uruhare mu gutanga amafaranga mu nteko cyangwa mu kugura abadepite bakaba amaruswa kugira batore n'itegeko aba bana bato nabo b'abahungu nabo bajye muri ibyo bintu byabo cyangwa muri iyo myanya y'ibanga babonke ushobora gusanga ibyo bintu birimo akantu gato k'urujijo gato urumva gato kuko niba umwana baramushyingiraga urumva uretse gatoya urabona itegeko ryari rivuga ngo umukobwa w'imyaka 21 hari n'igihe amabere yendera kuba yaranaguye da by the way reka tubivuge gutyo hari igihe umwana akoraga ubukwe afite imyaka 21 amabere kuba yaraguye none baze umwana ugipfundura amabere imyaka 18 aremererwa gusambanywa n'umusaza ufite imyaka 40 umusore w'imyaka 18 babandi bagitangira gutera utwuma bakizana amatuza aremererwa kuba yaryamana n'igikecuru kirutanye na mu myaka kingana na nyirakuru mbore mu nyumve ariko nanone ngo ni iterambere ra se tuvuge ko minisiteri y'umuco n'urubyiruko yo ibireba hehe muri izi minisiteri zose zakagombye kuba ziganira iy'ikoranabuhanga iy'umuco bakicara kuvuga ngo ibi ikoranabuhanga riri kutuzanira nakasamutwe nibi tugiye gushyira hano nakasamutwe ariko nibyakunze ubundi ribi igenda gute kuri aya macana avuga ngo ngakora ibintu by'ibishegu kandi bishega ari byo abantu benshi bashaka kureba binakorwa ahubwo ibikorwa n'ibihabwa agaciro ibikorwa ntabwo bihabwa agaciro ahubwo umuntu yagaragaza ibikorwa bakamurwanya impamvu bamurwanya rero nari ibi byumvireho babandi ribu mwebwe reka mbabwize n'ukuri babandi babahamagara bababwira ngo ibi n'ibi n'ibi bano bano kubishyira ku mugaragaro muzanacunge neza barantu nibo bagira gute nibo babitera kugira bigire gute bijye ku mugaragaro ahubwo babona yuko bagiye kuvumburwa bakahita bakasa mutwe bakavuga ngo ibyacu nibijya ku mugaragaro turaba twikoze mu nda ahubwo reka dutumere ibi birwanya hakiri kare twe dukomeze kubikora mu bwiru
nibanga rikomeye cyane. Haraga story numvishe ngo kicukiro ngo harakabari ngo kabatinganyi. Rumva nimba naribu izareba kino kiganiro izabyumvireho neza ngo nabakobwa babiri babatinganye barangiye sinzi n'ukuntu banaryamana sinzi ukuntu imibonano mpuzagitsina yabo ukuntu bayikora kubura imibonano mpuzagitsina arega no kuvuga ngo ni igitsina n'ikindi gitsina biba byahuye ni imibonano mpuzabitsina mpuza ariko uziko ubutinganyi bwabayeho kera no mu mvugo birumvikana ni imibonano mpuza bitsina ubwo ni ibitsina bibiri bari iki meme the same oye kuba byahuye pako niyo bitabiri meme the same pako ari ibitsina bibiri byiza gute biba bihuye bivuze n'aba batinganyi rero kuba bahuza ibitsina bo bumva ko nta cyaha kibirimo urumva umwe afite igitsina undi afite ikindi gitsina bahuje iki icyo gitsina ariko wenda ku bakobwa byo wenda twabyumvikana nda kubareze bene wenda nakumva ko bahuje ibitsina none se nko ku bagabo ko numva ngo umwe arahena n'undi akamujya inyuma mujya mu nyumvira no kuri kw'Imana uru rubyiruko turi kurera uru rubyiruko rw'abana bacu n'ababyeyi mwe mu nyumvi ibaze ariko none tukira ngo no kubabyeyi ngo ariko nuba ufite umugabo ngo nawe bamurongora mu kibuno nawe akaza akakurongora bibaho akenshi biravugwa eh uko ngiye arantu yigeze gukora za CGM urumva kandi dufite umugabo w'umukire Imana ubona ko asobanutse ariko bimwe by'imbere abantu umujene twatwije ati bose ni neza ati ni neza akajya twinjirira akavuga ati bahungu banjye biragenda baratwitaho byahatari n'umukobwa ubona nta kintu cyadana rimwe aza kwinjira agasore kamwe arakabwira ati waje tukagira uko twigenza njye nawe agasore karambwiye ati ibyo bintu njye ntabwo nagira iki ntabwo nabimenya sinamenya ibyo ari byo ati nyamara ndaguha ibihumbi bingahe ujye kwikemurira utubazo akana ni kaguye hasi bakagira ibyo bagatamo ngaho mbwire nawe ibyo bintu njye ndi kwibaza umugore n'umugabo bari kubana mu nzu sibyo umugabo afite umuntu yishyurira inzu umurongora mu kibuno agataha akarongora umugore buretse gatoya ngo oya hari abagabo babaho gutyo babazi guhisha ibanga kuko urumva nimba afite urugo abagomba guhisha ibanga kugira umugore atazagera gute atazamuvumbura bikaba ngombwa yuko asambana abo ngabo bakamurongora mu kibuno nawe yagera mu rugo akarongora ni kwa kundi umugore akubwira ngo umugabo wanjye ngo ntaga mpaza mu buriri ngakora kamwe ngakahita yigaramira bamurongoye mu kibuno wa mugore we umugabo bamurongoye mu kibuno bavuye kuryamana n'abandi bantu bamurongoye mu kibuno umwoyo bawugize gute bawatatamuye wabaye akasa mutwe none kugira ngo atavuga ngo kubera gutya nawe agapfa kukurongora oya kandi we yamaze kurongorwa uretse gato utamanza kunca mu ijambo gato manze nkubwira aba bagore ni bo bandi benshi nabo usanga bimeze gute bafite ubusore bugera gute bubapfubura ayo umugabo atanga bamurongora mu kibuno oye murango abagore ngo ntabwo turi tumashini dukundwa n'abakobwa ko ngo abagore buriya ngo umugore wabyayeho cyangwa umugabo waryamanye n'umugore umugabo washatse w'umugore buriya impamvu ubona atandukana n'undi mugore umugore babanaga agashaka undi mugore buriya ngo bakunda icyokere buriya abantu ngo bambaranye ubusa bakikubana ntabwo yabaho nta wundi mugore afite bivuze gute bivuze ngo umugore turiya tumashini wambwiye twirongozwa n'abakobwa hano bakobwa turi kubona sibyo noneho bari abagore baba bafite insoresore bishyurira amazu bakajya gute bakajya kubapfubura umugabo wawe atanze amafaranga bamurongoye mu kibuno
nawe ufashe amafaranga y'umuryango ujyanye kandi kagabo cy'agasore wishyirira inzu aho kagiye kukurongora ibaza urwo rugo turukompare mwaranyiza ngo muzahuburere iki abana mwabyaye abana dusoza kino kintu cy'ubutinganyi turagisoza kijyana n'ino ngingo ivuga ngo ubwomanzi ubwomanzi burya buturuka ku burere ababyeyi burya batanga kandi katera kagira gute burya umugabo w'umusambanya afuhira abana bagafuhira n'umugore nanone nureba neza umugore ufuhira umugabo abasambana karakana burya nubona umugore ufuhira umugabo umugore utareba amatelefone y'umugabo umugore utahugira ibiki n'ibiki n'ibiki akaba n'ubwo ntago yite kujya mu matelefone yiwe buryo uwo mugore abasambana hari kino nongo cyateye tugiye gusorezaho icyo bita ngo ubusinzi cyo tutatuganisha no ku musozo ubusinzi mu rubyiruko ibi byo bazanye ngo tunyweresi ntago tunyweresi ntagaricyo kizatuma bigera gute ubusinzi bucika ibi bazanye byo kuvuga ngo utubari dufunge ngo dufungure ngo saa kumi n'imwe ngo saa tanu byezi tube dufunze ntago ari byo bizatuma gute ubusinzi bucika njye nanibariza zino minisiteri zifata zino nyigo tukwano njye mba mari nk'umusesenguzi kugira ngo dusesengure kuri buri kantu kamwe na kamwe na kamwe kaba kagize gute kavuzwe minisitiri aravuga ngo nidufunga utubari ngo cyangwa nituzana ngo tunyweresi ngo ari byo bizagera gute ngo bizatuma ngo ubusinzi bucika buzacika gute buretse tumane tugane gukora ako kantu minisita icyo nakwisabira tujye tumanza tunarebe ese bano bantu bari kuzana aya matopiki cyangwa bano bantu bazana zino gahunda z'ubukangurambaga zimwe ngo tunyweresi bo ni bande ni bagatiki ubusinzi mu giturage bwafashe indi ntera sibyo ni nk'uko n'uburaya bwafashe iki indi ntera mu giturage ubusinzi mu mujyi bwafashe indi ntera nk'uko n'ubusinzi bwafashe n'uburaya byose mu mujyi byose meme the same sibyo ariko ikintu twaganiraho hano ndagira ngo tuganire kuri iki ngiki tunywe ngo resi cyo minisiteri ngo y'ubuzima ngo yazanye ndakura hedo imbere y'Imana isumba byose njyewe niyo minisitiri yampamagara cyangwa n'urukiko rwampamagara rukambaza ngo ibi bintu wavuze wabisubiramo nababwira ati nabisubiramo ahubwo mwitegereze neza bano bavuga ngo tunywe resi ni wowe abasinzi ni wowe bafite abana b'abasinzi ndibaza ni gute abana ba mu apartoma aya mauzi pari aba abera mu tubari cyangwa abera muri areya mazu aya marika stowa afungura guhera mu gitondo akageza n'ikindi gitondo tutubari tw'amabyeri nitwo tuzatuma ubusinzi bucika ese ibi byuma byo mbona bamurika buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi ibi byuma byo n'ubundi ko mu butike biba birimo ko umuntu ashobora kuba yemerewe kugura ibyuma icumi akanabijyana iwe cyangwa akabijyana muri ayo mazu barimo ubwo businzi utu tubari turi gukorwa niko tuzatuma gute tugera gute ubusinzi bucikwa ubusinzi ntibwacikirira hoye buriya umunyarwanda aravuze ngo nujya kwica ikintu jyumanza urebe iki kintu kigera gute ikibitera none nujya kwica ikibitera urebe ingaruka bizagira gute bizagira ndacya gute tubari tukiriho abana bacu twe twabuzaga kujya muki mu mabuwate n'ubundi abasinze bakajya gusinda ariko maze guca utubari abana bacu bari kuzana icyo bita
nganiversaire mana yanci nguma mingu rika kubyisukuri ngo best wanje ngo yagize ngo anive ngo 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 hamagara Kevin ngo wumbe ngo hamagara Ngarisa ngo wumbe ngo hamagara ngo Teta wumbe ngo hamagara ngo Nere ngo wumbe chore weyeweyeweyewe ya mahuzi pare aravamo ikintu cyambere bita iki ubusinzi uburaya n'ubwomanzi depression rero no hanze riguterwa n'ibyo bika bitatu ubusinzi uburaya ubwomanzi iyi depression iriho naho ngahigize gute ishinge kuko n'unitegereza neza abana bari kurwara zino ndwara zo mu mutwe ntago depression ntago zigufata abantu bakuru bafite ibitekerezo byinshi barimo ziri gufata no rubyiruko rwacu ruri kwirwa mu businzi rukagera mu rugo mu maongova rukagira gute rukirutsa cyane ruko cyumva munda cyumva rukirutsa kwishyira minoki kabiri mu kanwa ukiru ibaze guhera kwa mbere wirutsa wihaga ukagerageza kundi wa mbere ubwo buzima ubundi imitsi yo mu bwonko imitsi yo mu bitekerezo avaye mwababyeyi twaranyuza ngo abakobwa bacu baratona nabo ngo bacu baratonaniye wowe mu byo utari kwita ku barero bw'umwana umureka agakomeza agasarira nkuko ari gusarira imihanda akubeshya ngo mbaye ubuzima nobu reka nshimire wari ku kintu kiganiro kuri Musana TV reka nkubwire ko nanabonera kukwifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe nkubwira wa mubyeyi we wari ku kintu kiganiro kuri Musana mbabarira nutihera uburere umwana wawe nta wundi muntu uzabumuha nutarera umwana wawe neza nta wundi muntu uzabumuha kandi wa mugabo we burya kuba kwita ku mwana we w'umukobwa ibyo yimbyenze cyane kuko uko yakwitwa kuri mama we kuko mama washaka kumwitaho akaba atari byinshi yamuganiza ariko wowe umubyeyi umuganirije hari byinshi wajye umubwira byatuma atagera gute atajya muri izi ngeso eshatu twavuganyeho reka mbabwire ko muri insanganyamatsiko kuri iki kiganiro mpaka mwari muri kumwe nanjye Emmy Atamani ibiganiro byacu kuri Musana TV nakagaruka reka mbabwire ngo bye bye ciao ciao.